Kandi ntongere kurira. Nabwiye ngo Noella, ndi umwana wa kabiri wa Mama Esperance, nkurikira imfura. Mu by'ukuri mama ajya gupfa, njye ikintu cyambabaje yamvugisha. Mama yapfuye ku itariki 14, amvugisha ku itariki 10. Ntabwo numvaga ko arwaye, kuko mama ni umuntu ukunda kwihagararaho. Yarampamagaye arambwira ati: "Nowe, inzu ndimo bayinsohoyemo, nta hantu mfite ho kujya, mbabara unshakira amafaranga 20,000 nishyure inzu." Ndamubwira ati: "Rero mama, nanjye akazi nkora ntabwo baraduhemba, gusa ngiye kuyashaka ngerageze buryo ki itariki 15, ari nabwo twamushyinguye, zizajya kugera nabonye amafaranga yo kwishyura inzu." Mama bukeye bwaho yongera kwambaga ngo ati: "Noneho byanze," ati: "Nta gafu k'igikoma ufite unyoherereze ngaburire Delisi?" Mama mbura icyo mubwira, ikiniga kiramfata ndamukupa. Ahantu nakoreraga nza kubiganiriza umukobwa twakoranaga, arambwira ati: "Noella, dushake amafaranga tujye kureba mama wawe." Umunsi mukuru wanjye wampamagaye ambwira ko mama yapfuye, ni wo munsi nari nabonye amafaranga ndi bujye kureba mama. Mama nari naramusezeranyije: "Mama, ndabizi abayeho ubuzima bubi, gusa nanjye ndabizi ko hari ikintu uzakugezaho." Ari nabwo nafashe umwanzuro wo kujya mu gisirikare, nubwo bitakunze ndaremara, mba Faisal icyumweru ngendera mu kagare, ntabwo nari nzi ko nzakira. Gusa mama nari naramubwiye ko atazigera apfa nk'uko yavutse, atazigera basi azapfa abonye ko hari ikintu namugejejeho. Icyo kintu cyambabaje, nubwo nigeze mbona imbaraga zo kumushimira ku irimbi, basi mbimubwire, gusa uburyo yashyinguyemo nk'uko wabivuze mami, ni nk'intare, kuko uburyo bamushyinguyemo ntabwo ngiye mbyifuza. Mama uburyo bamushyinguyemo byarambabaje. Hari ukuntu bafata isanduku bagashyira hariya mu cyobo, sinzi ukuntu babyita, noneho hejuru bakarenzaho uduti, ariko utwo duti twarabuze kubera ko bamushyinguye ku munsi batari biteguye, bafashe itaka barenzaho nk'abotsa rumongo. Ibyo bintu byarambabaje ku buryo njye nashatse no kuyipositinga, ndavuga ati: "Ntabwo napositinga ibi bintu." Gufata umuntu bakamutaba nk'abataba ibijumba byarambabaje ibyo bintu. Gusa Imana nirimo ubushobozi, njye nzasubira kumva ye, kandi ndabizi hari ikintu nzabihindura. Gusa mama namukundaga, mama twarabanaga bakadusohora mu nzu turi kumwe, tukarara hanze ariko turi kumwe, tukabura amafaranga yo kwishyura inzu, bakaza nyir'inzu agakuraho urugi, imvura ikagwa amazi agatembera mu nzu, ariko mama nyine akajya atwereka ko akomeye. Mama yari umuntu wihagararaho. Gusa nubwo dufite papa, nkuko musaza wacu yabibabwiye, nta kintu atumariye. Papa yatandukanye na mama 2007, ni nabwo igihe yamuherukaga ni 2007, yongeye kumubona aje kumushyingura. Nicyo gihe yongeye kumubona ejo bundi aje kumushyingura, kuko yamuherukaga 2007. Gusa mama ambabarire nanjye ku byo ntabasha kumugezaho, nanjye si njyewe, nta bushobozi nigeze mbona bwo kwiga. Gusa iyo nza kubona ubushobozi bwo kwiga, nari kwiga nanjye nkagira icyo namugezaho. Gusa ku mafaranga make nageraga, nagira nkamugurira utwo dusiripa nkatumushyira. Apfa bambwiye ko yapfuye avuga ati: "Mumuhamagarire umwana wanjye Noella." Icyo gihe bari baranyibye fone, barayihamagaraga ikabakompoza. Wenda hari ikintu ashaka kumbwira ariko atigeze abona uko ambwira ko ntari mpari, bampamagaye bakambura. Ariko mama namukundaga, namukundaga, ari niyo mpamvu kwiyakira byananiye kugeza n'ubu ngubu. Sinjya numva ko mama yapfuye, ntabwo njya mbyiyumvira. Gusa mama mbabarire ku byo ntabasha kumukorera nk'umukobwa we, nari naramusezeranyije. Murakoze. Rira mugikera. Nanjye nifuzaga kubona njyewe nyine nasaraye nyine ndanyangana ni bakuru banjye. Njye ntabwo nyine nari mbazi, gusa mama bambwiye ko nyine muri abavandimwe bacu, njye banyita Chris. Nyine ikintu nakwifuza kubabwira ni ikintu kimwe n'ibintu bibiri. Ikintu cyose kiba ku bw'ubushake bw'Imana. Ikintu cyose kiba ku bw'ubushake bw'Imana. Nk'aho hantu mugiye kuba nyine hari ibintu byinshi nyine Satana azabatera nyine, ku buryo nyine nyine atume nyine bya bintu bya kera, yaba ari ingeso mbi, yaba ari iki, kugira ngo bigaruke, kugira ngo nyine yongere abateshe. Ariko nyine ikintu nababwira ni uko muzagira urukundo, mukaba hamwe, mukajya uko mwajya mugiye kuryama mukisunga Imana, sibyo Noella? Mukisunga Imana, mugasenga cyane nk'uko musaza wanyu babwiye, mu bintu byose muzakora mbere mushyire Imana imbere, nayo Imana izababera byose, sibyo? Nawe mugiye kuryama musenge, nawe ibyo mugiye gukora musenge. Nibona hari intege nke ziri kukurusha imbaraga, ushaka kugusubiza muri bya bindi wavuyemo, wegera Imana nayo izakwegera. Niwegera Imana izazana abantu b'umugisha mu buzima bwanyu cyane. Mukore cyane kandi Imana izababera. Murakoze.